Yes, twongeye kubasuhuza abakunzi baho mu Rwanda bandseri. Aka kanya rero tubazaniye imari nziza cyane, ariko mbere na mbere nizeye ko meze neza ndetse n'abatameze neza mwihangane, igihe kimwe biba bizahinduka. Muri aka kanya rero twatembereye ahantu bita Kanombe Nyarugunga. Tubazaniye inzu iri kugurishwa kuri miliyoni 90 negociable. Ahantu bari kutwereka ni Rusororo ku ntare ya Arena, hakurya niho uba witegeye uri hagaze muri iki gice iyi nzu irimo. Hanyuma inzu ikaba iri kuri miliyoni 90 negociable, ikaba igizwe n'ibyumba 4, toilette 3. Aha rero reka twinjire turebe ukuntu iyi nzu imeze. Aha tugeze ni muri parking, ni imodoka 3 ziparitse neza, zijyamo rwose neza cyane. Hanyuma iyi nzu yacu ikaba yubatse mu buryo buri modern. Nagira ngo witegereze neza, witonde, ureba akantu kandi urebe video mpaka irangiye, uri usobanukirwe kira kitu kuri inzu. Aha ni muri parking mwayibonye. Aya mapave rero ni mapave meza cyane, uyu n'umwanya wa jaride. Aya mapave ni amapave meza, ya mapave yo ku mashini, ntagaramwe bakoresha intoki guys. Ni amapave y'imashini rwose, amapave meza cyane. Hanyuma inzu yacu kabiri no kuri kaburimbo muri kubibona, ntagara umuhanda w'igitaka, neighborhood ni nziza cyane. Hanyuma tugiye gutembera turebe buri kintu cyose, witegereze urebe neza, turakigusobanurira usobanukirwe. Aha turi ni muri bariko, bariko ikoranye ubuhanga, te design nziza cyane. Murabona aha hantu ukuntu baba designinze ku buryo wicara aha bari ku mugoroba, yaba ari mu masaha y'ikigoroba ukabona n'ahantu heza hafite view nziza, hafite impumeko nziza ku buryo rwose ubona wicaye utekanye. Hanyuma tugiye kwinjira hano, uru rugi rukinze hano hantu kuri iyi nzu bakoresheje urubaho rwa muvura. Ni zimwe mu mbaho zikomeye dufite hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, imbaho za mbere zikomerwa na ribuyu, izo mbaho zigezweho ziri at top guys. Aha rero tugeze ni muri salo, aho bita sitting room, deja ni nko mu ruganiriro. Tugerageje gushyira mu Kinyarwanda ni mu ruganiriro. Hanyuma aha akaba ari umwanya wa TV stand. Hano turi kugira ngo tubereke buri kantu kose ku buryo ujya kuza kugura inzu ariko wasobanukiwe. Guys, nkwibutsa gukora subscribe ni buri mushya. Iyi ni gypsum muri kuyibona, gypsum plafon nziza cyane zigezweho muri iki gihe ku bintu bijyanye na design zigezweho ziri modern, udakoresheje gypsum rwose uba wakishe. Aha aya mabuye ni amabuye nayo agezweho, ariko bakishwa muri interior design and exterior, yaba ari mu buryo bwa design z'imbere cyangwa z'inyuma. Aya mabuye nayo agezweho cyane, agezweho ku nyubako zose. Hanyuma iyo tuvuye muri salo rero, aha bagerageza kubitwereka. Iyi ni salo, uhita ujya hehe? Uhita ukata uza mu ruriro cyangwa mu dining room. Iyi dining room rero turagerageza kubereka. Murabona plafo yayo hejuru, ni plafo nziza cyane ku buryo n'abantu bari muri dining room babona ari ibintu bisobanutse. Hanyuma ibiryo bijya mu dining room bivuye hehe? Mu kitchen. Iyi kitchen rero igomba kuba ari igikoni cyiza cy'ikisirimu gisobanutse. Murabona guhera hejuru kuri plafo, turagerageza kubereka. Naho harimo gypsum by the way. Iyi nzu twayikatuye ari kuri miliyoni 100, twayigejeje kuri miliyoni 90. Umuntu yazana turayafata rwose, kandi ujuri seriye dushobora no gukuraho makeya. Hanyuma rero nagira ngo nkwereke ko iyi nzu ifite igikoresho my friend, witegereze urebe neza, akantu kose turagakwereka. Iki ni igikoni kiri modern, gifite utubati twiza, kirafunguye, umwanya wa firigo, umwanya wa kwiziniyeri. Murabona aho ushobora gushyira amacupa y'amawayini hejuru, mwabonye ku gikoni. Witegereze neza urebe. Iyo tuvuye mu gikoni tuzana ibiryo hehe? Mu dining room cyangwa mu ruriro. Aha ngaha tumaze kubireba duhise tugiye kureba icyumba, duhere ku cyumba cya mbere. Iki cyumba guys, iki cyumba ni icy'abashyitsi. Iki cyumba gishyirwa ku ruhande, ushobora kugishyira mu ruhande rw'iburyo cyangwa urw'ibumoso bitewe n'imyubakire, ariko design niko ziba zimeze. Hanyuma ntago umushyitsi rero azajya gusangira amatuwarete n'abandi bantu, ugomba kuba afite tuwarete ye. Murabibona ko ni tuwarete nziza, afite shower nziza, ifite tuwarete nayo igezweho ya sawa nziza rwose, nazo ziri mu bwoko bwiza cyane. Sawa hamwe na za Milano na amatuwarete nayo meza agezweho ari gukoreshwa muri iki gihe. Murabona za nzugi nababwiraga, inzugi zose ni muvura, inzugi nziza cyane zikomeye kandi zikinze neza, ku buryo utari rwarugi ukoraho ejo kumva ruri gutaka cyangwa kumva amapata yakutse. Oya, ibi byumba rero nabyo ni ibyumba binini kuko gifite 2.5 kuri 3. Murumva ko ni icyumba kiba ari kinini, kijyamo igitanda cya kabiri, ugashyiramo na garderobe kandi wisanzuye. Hanyuma iyo tuvuye hariya rero duhita tuza kuri tuwarete. Iyi tuwarete ni shared. Iyi tuwarete ishobora gusangirwa n'ibyumba 2 cyangwa igihe mwagize abashyitsi nabo bakaza bakayikoresha. Murabona ko rero ni ibintu biba bidizayininze ku buryo niba ugeze mu nzu nta kajagari usangamo, nta kajagari k'inzugi zigenda zikoranaho. Oya, buri rugi rurukwarwo, uru rugi rufungukira ukwarwo, ku buryo winjira mu byumba ukumva urisanzuye, kumva umeze neza. Hanyuma rero ni koridoro twari tunyuzemo, duhise dutunguka mu master bedroom. Iyi master bedroom rero nayo ni master bedroom koko, ni icyumba kinini, icyumba cy'umuryango, icyumba cya nyirinzu ikubundi tubyita. Murabona ni kinini, metero 4 kuri metero 3 kabisa, ku buryo uteramo igitanda cya 2 kuri 2, igitanda kigasigara, hagasigara umwanya munini. Muri kubibona na hano hisanzuye, gypsum hejuru mwayibonye, n'amatara meza cyane. Hanyuma akarusho tukagira iki, tukagira wardrobe cyangwa garderobe nziza cyane, ifite n'ikirahuri wakireberamo. Iyo tuvuye hariya rero duhita tuza hehe, muri master bedroom bathroom. Deja iyi ni tuwarete ya nyir'umuryango se cyangwa ya nyir'urugo, ibagomba kuba ari tuwarete nini nziza kameme, ifite amashawa meza ari moderne, ari karite kwisumbura kuyanda ari mu bindi byumba. Birumvikana yamara gukora dushe akajya ku kirahure akireba, harema lavabo akayakoresha mu buryo bw'isuku. Guys, iyo tuvuye hariya rero hano turi kwerekana ukuntu ava muri dushe ahita ajya mu cyumba cyiwe. Hako hakaba hari uyu muryango uba ufunze ku buryo afunga agasigara mu gice cye. Aha rero ni koridoro, urakata tujya gukata turebe ikindi cyumba cya kangahe, cyumba cya 4. Iki cyumba rero nacyo ni icyumba giherereye mu gice cyo hepfo cyo mu gikari, gishobora gukoreshwa n'umwana w'umukobwa, abana b'abakobwa. Ikindi cyumba kiba ari icy'abahungu, ikindi kikaba ari icy'abashyitsi, hanyuma ikindi kikaba ari master bedroom, aricyo cya 4. Ndakeka rero usobanukiwe ku nzu, kandi inzu ikaba yubakishijwe amatafari ahiye. Hanyuma iki gice irimo, iyi nzu yakodeshwa 600,000 atavuyeho n'igiceri y'amanyarwanda. Ibyumba 4, tuwarete 3, igakodeshwa 600,000, nta kintu kirimo, nta bikoresho birimo. Iyo tuvuye hariya rero, iyi nzu ifite ama exit cyangwa se ubusohokero 2, aho ushobora gusohoka unyuze mu gikoni cyangwa ugasohoka unyuze nanone muri koridori ihuza ibyumba 2 bitandukanye, ugahita wikubita mu cyara mu gikari. Aha rero niho tuza kubonamo inzu y'umukozi, ama anexe y'umukozi, tukabonamo igikoni cyo hanze, tukabonamo ibaraza ngaha muri kubibona. Dore cya gikoni cyo hanze nababwira gushobora gukoresha amakara cyangwa ushaka kotsa ibintu runaka. Guys, aha muri kubibona ni tuwarete y'umukozi, tukagira n'ikigega hanze. Hanyuma rero mbibutsa komeza mudushyigikira hano mu ruhande mukora subscribe like na share na comment kandi mukaza mukanagura by the way murambivuga ntago ibintu tubiberekera kubireba gusa tuba tugira ngo mutubere n'abakiriya eda nutagura ushobora kurangira mugenzi wawe cyangwa bene wanyu akaza tukamuha imari tuba dufite imari zitandukanye guhera kuri miliyoni 5 uba ugomba kubibona ibibanza ukabona inzu kugeza kuri miliyari kuzamura guys karibu rero kandi turabakunda mukomeze kubana natwe mwibuka gukora subscribe like comment na share kuri channel yacu ho mu Rwanda Band.